population de Minembwe. Nous sommes devant le président de l'MRDP, Monsieur le Président Dr Kaniki, d'être ici à Minembwe. Bonjour. Bonjour. Quel est l'objectif d'être ici à Minembwe? Nous sommes venus rendre visite à la population de Minembwe après une longue et lourde guerre de 9 ans dont ils ont été sujets de la part du régime de Kinshasa. Mais aussi, nous sommes venus leur témoigner notre attachement et notre engagement et leur annoncer la fin de la guerre dans le haut plateau de Minembwe. Monsieur le Président, vous êtes à Minembwe depuis 4 jours, vous êtes en mission à Minembwe depuis 4 jours. Je ne sais pas quelles sont vos impressions sur le terrain. J'ai eu un amalgame de sentiments. D'abord, un sentiment de douleur pour avoir rencontré une population meurtrie par la guerre depuis 9 ans, mais aussi une joie intense de retrouvailles, de retour au bercail, mais surtout, j'ai trouvé à Minembwe la présence de germes d'espoir. Ces germes d'espoir qui a refusé d'être effacé par la lourdeur, le poids de la guerre pendant 9 ans. Cet espoir qui ne s'est pas laissé effacer par les drones et les avions de chasse. Et c'est cet espoir que nous sommes venus arroser. Cet espoir pour leur dire que le mal est passé, le mal est derrière nous et que nous devons maintenant changer les chapitres dans nos pensées. Fini le chapitre de la guerre, maintenant on commence le chapitre du développement de Minembwe. Monsieur le Président, Tshisekedi a déclaré avoir récupéré Minembwe. On ne sait pas votre message pour lui. Je ne serais pas ici s'il l'avait récupéré. Je pense qu'il n'y a pas de réponse qui soit plus forte que le fait que je sois ici et qu'il n'y soit pas. Après avoir arrivé à Minembwe et fait le constat des dégâts déjà enregistrés depuis 9 ans, que comptez-vous faire comme MRDP, le président, en faveur des victimes des atrocités, vu que les organisations humanitaires semblent être bloquées pour assister la population victime? La première chose que nous voulons amener à cette population, c'est la paix. C'est vrai qu'elle est meurtrie, il y a la famine ici, mais tout ce qu'il y a ici a été causé par la guerre. C'est-à-dire, si nous pouvons ramener la paix, nous pouvons mettre fin à la guerre. Le reste, nous pouvons les assister, mais la population de Minembwe n'a jamais été une population mendiante. Ce sont des gens très résilients. Je parlais tantôt de la résilience. En arrivant ici, l'impression que j'ai, si la résilience était une chanson, les refrains en seraient Minembwe. Je pense que si nous assurons la paix à la population, la majorité des problèmes qu'il y a prendront fin et nous pourrons les aider à se développer petit à petit dans les domaines surtout de l'agriculture, l'élevage, l'éducation et tout consort. Et la population des hauts plateaux de Minembwe s'inquiète de la reprise des hostilités après avoir repoussé les forces de FARDC dans toutes ces collines. Quelle serait votre réaction pour apaiser les esprits de la population endommagée par des conflits armés, Monsieur le Président? Effectivement, je suis venu ici pour annoncer la fin de la guerre. Je suis venu annoncer la paix, mais aussi l'assurance. Aujourd'hui, nous n'avons pas cessé de pourchasser l'ennemi. Il n'est plus à Mulima, il n'est plus à Abala, il n'est plus à Lusuku, il est maintenant à Mugela. Et de là, nous allons continuer à les pourchasser. Nous devons assurer la paix. La paix pour toute la population des hauts plateaux. Milimba doit être libéré, Rugezi libéré. Ce n'est pas seulement Minembwe.
quand nous disons la population des hauts plateaux, c'est tous ceux qui ont été victimes de ces atrocités pendant toute cette période de guerre. Votre dernier message? J'aimerais encourager la population à tourner la page. La page de la guerre est finie. Maintenant, nous passons au développement. Nous passons à l'éducation, à l'agriculture, à l'élevage, à la santé. Nous ne devons pas nous rendre pas esclaves, mais que plutôt nous puissions nous focaliser vers l'avenir et bâtir l'avenir de ces pays. L'avenir de ces pays est dans nos mains et nous ferons de ces pays ce que nous aimerions qu'ils soient. Merci beaucoup. Merci. Je crois que nous allons passer à la deuxième étape. Ndetse n'abakurikirana amateleviziyo yose turi hano ko turi muri conference de presse hamwe n'umuyobozi mukuru wa MRDP hano mu karere ka Minembwe tubuze kuganira ku bibazo bitandukanye namwe mushobora kwibaza k'itangazamakuru turahebereye ku baturage kugira ngo tubashe kuba twababwira ibiva mu kanwa ke k'umuyobozi. Reka duhere ku munyamakuru wa Naseta TV abazi ikibazo cya mbere. Nyakubahwa perezida wa MRDP Dr. Théodore Kanyiki, abantu babonye mugera mu Minembwe barabakirana ibyishimo, intego yanyu y'urugenzi kugera mu Minembwe ni twaje turi delegation nini cyane ije gusura abaturage ba Minembwe nyuma y'intambara. Intego ya mbere kwari ugutanga ihumure nyuma y'imyaka myinshi y'intambara, nyuma y'ibibazo byinshi byatewe n'intambara, birimo gusonzeshwa ku mbaraga, batubuza accès ku mirima no ku masoko, birimo gupfusha, birimo ikibazo cy'amahoro n'umutekano, irimo gufungirwa muri Minembwe igasa na gereza ifunguye hejuru, udashobora kuhava ngo ugere ku Ndondo, udashobora kugera kwa Murima, udashobora kugera Iburenge, udashobora kugera Imirimba, population igasa n'ifungiwe ahantu hamwe. Ibibazo byari bimaze imyaka mu Minembwe ni byinshi sinabirondora, ariko tuje gutanga ihumure, twaje no gutanga icyizere. Icyo cyizere twanagisanze hano, twashitse hano dusanga ibitwenge mu maso y'abaturage ba Minembwe. Twari dutegereje ko dusanga barira, ariko twasanze hariho ibitwenge, hariho ikintu cyo kwihangana, ikintu bita mu Gifaransa resilience. Icyo kintu cyaradutangaje cyane, icyo nicyo twaje gushimangira, twaje kubabwira ngo ni muhumure, ntacyo mukibaye, intambara yarangiye, ahubwo ni muhindure, mutekereze noneho twubake Minembwe yacu, tuyiteze imbere. Hari ibibazo byinshi duterwa n'ubukene no kubura imirimo, ariko twihangiye iyo mirimo tugateza iwacu imbere, n'intambara ntiyakongera kugaruka. Umugabo unyicaye ibumoso twarazanye muri delegation, ni umukomiseri wa MRDP, nawe yanyunganira kuri icyo kijyanye n'intego yatuzanye. Mwakoze nyakubahwa perezida wa MRDP, ndagira ngo nongereho ko buriya muri bimwe bikomeye gukemura ikibazo wakibonye bigira ireme rifatika. Kuzana n'ubuyobozi bungana gutya ndetse butari ubwa MRDP gusa, mwabonye ko hari delegation nini, ikibazo cyarushijeho kumvikana ku buryo bugari. Ni ukuvuga ngo ba bantu bose bajyanye isura ya Minembwe batari basanzwe bazi, babonye ukwihangana ndetse n'uburyo abaturage babakiriye, ariko cyane no kugaragaza ko mu bibazo byari bikomeye by'ingutu hatabaye gucika intege. Byashobokaga ko mu bibazo abaturage bari bafite bamwe bari gucika intege bakanahunga, ariko kuba muri biriya bibazo abaturage barihanganye bakaba mu gihugu bagakomeza gukora, ndetse n'umunsi babasuye bakagaragaza iriya sura y'ibyishimo bigeretse ku bindi, ntekereza ko ni message ikomeye yo kugaragariza uwo ari we wese ko bariya abaturage aha ni iwabo, ntabwo bazahava. Mu bibazo byari bikomeye barahagumye, na nyuma yaho bazahaguma, ndetse biratanga icyizere ko
bazakora imirimo ikomeye kugira ngo bongere bahubake. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri uru rugendo rwatumye n'ubuyobozi ubwabwo bubona neza imbaraga ziri mu baturage ba Minembwe n'icyizere cy'ejo uburyo ibikorwa byose bateganyirizwa bizagenda neza. Murakoze cyane. Hanyuma perezida wa MRDP Dr Kanyiki umaze kugera hano mu Minembwe, ubonanye n'inzego zitandukanye ndetse usura n'uturere dutandukanye, ukuri wabwira gukurikirana wasanze hano wenda ndatanga impression yanje, ariko ndaza kureka administrateur wa territoire nawe atanga impression yiwe ya visite. Icyambere nuko twagize amarangamutima atandukanye, guhura n'ababyeyi twari twaratandukanijwe n'intambara imyaka myinshi, habayeho umunezero n'amarira y'umunezero. Hari twagiye twakira kategori z'abantu zitandukanye, hariho bamwe twananiwe kuganira tugahoberana gusa tukarira, ariko muri ayo marira hakabaho communication n'imitima. Habayeho gusura igihugu no kureba ingaruka z'intambara n'uburyo intambara yangije ibintu. Ejo nasuye Irundu, Ruhinamavi, kwa Buhimba, ndamanuka muri centre ku Kiziba, uyu munsi niriwe Gakangara, Kabingo n'indi mihana ino muri sud. Urebye n'inzu nkeya cyane zitageze 10% zidafite ibitobore bya drone, surtout muri ibi birere bya Karingi, Bidegu, Ruhinamavi, Rundu, utavuze noneho za Ruremba, Bicumbi, Karongi, Gakenke, iho habaye nabi cyane. Hari igihe twumva amakuru ku matelefone, ariko kuhigerera hariho urundi rwego rwa information ufata n'iyindi shusho ikuza mu mutwe kurusha kubyumva kuri telefone. So ibyo ni uruhande rumwe rw'umubabaro no kumenya koko ingaruka z'intambara. Ariko kandi indi impression twagize ni impression y'icyizere twasanze mu bantu, kudacika intege, kuba bariremyemo icyizere kandi bakanga ko intambara ikamya icyo cyizere. Mu buryo bw'imyizerere twabyita ibyiringiro. Guhora n'ibyiringiro bikananirwa intambara y'imyaka 9 n'uburemere bwayo ntibikamye ibyo byiringiro. Icyo rero ni contrast y'ibyo bindi narimvuze byatunejeje. Niyo mpamvu navuze ko n'amarangamutima atandukanye twagiye tugira. Twaje rero gushimangira ibyo byiringiro, kubabwira ko ntacyo bakibaye. Intambara yaratinze cyane kurusha uko yakagombye gutinda, kubera imbaraga nyinshi bazishizemo. Ahangaha ndashaka kuvuga ko uzungurutse muri Minembwe nta ruganda na rumwe ruhari, nta mine icukurwa y'amabuye y'agaciro, ariko imbaraga z'abasirikare barenga 10,000 b'abarundi, ba FARDC, abazalendo, FDLR n'abamercenaires biciwe hano, baguye hano, intumbi z'abazungu zanyuze hano. Wibaza niba ari aya mazu ya Minembwe bari baje gufata, ukabiyoberwa. Ariko iby'ukuri nuko ubu nyine muri Congo hose, muri iyi est, muri eneo twalibere, ahantu umwanzi agitera ni Masisi na Minembwe. Ni kuvuga ko ikigenderewe niho Nyabwongo, ikigenderewe ni Minembwe yaterwaga kubera ubwoko bwari buhatuye, ntabwo ari ukubera indi nyungu yari yo yose y'amafaranga cyangwa se intérêt politique à l'échelle nationale. Icyo kintu rero impression twahakuye, iyo twahasanze niyo ngiyo, ariko icyo tuhakuye ni icyizere ko tuzabaho, ni icyizere ko Abanyaminembwe babyaye urubyaro rwabo rwarabarengeje. Mu gihe cyangirente barahagurutse bahosha umwanzi, ubu nyine bagiye kwita ku majambere y'igihugu,
kandi uwo mutima uri mu Minembwe twawushira muri Kongo yose twayiteza imbere. Reka mpe administrateur nawe ijambo kuri ico kibazo. Murakoze cyane. Reka dutangire tuvuga tuti n'izina ry'abaturage ba Minembwe n'abaturage baho Plateau muri rusange, turabashimira cyane perezida wacu wa MRDP Dr. Fred Kaniki na delegation yose mwazanye. Turabashimira cyane kuba mwarabashije guhita muza mu mwanya muto cyane intambara ikirangira, ku munsi wa gatatu mukaba mwageze hano kuza guhumuriza abaturage. Zaradushimishije cyane kandi byahumurije nyine abo baturage koko babona ko bafite ubuyobozi uri kumwe nabo kandi bubitayeho. Rero turabashimira cyane kuba turi kumwe namwe hano uyu munsi muri Minembwe yacu. Hano mu Minembwe nk'uko mubibona, abaturage koko bahuye n'ibibazo byinshi, bari bugarijwe n'intambara n'umwanzi, indege zo mu kirere, ingabo hasi, ibitero mu bwoko bwose z'ubwoko bwose, ndetse n'ikibazo cy'inzara kuko abantu bari bakubiwe hamwe, imyaka yabo zo kurya byabo zose umwanzi asa n'uwabimiriye kubigeraho. Ariko nanone nubwo byari bimeze gutyo, ntabwo abanyaminembwe ntibacitse intege, bakomeje kwirwanaho, twakomeje kwirwanaho nk'uko tubivuga, turi batwirwanaho, kandi niyo esprit yacu ni nayo principe tugenderaho. Rero abaturage bakomeje kwirwanaho, babaho kugeza umwanzi tumusinze, tukamusubiza inyuma. N'ubu nyine ubuzima bwagarutse, abantu bose babona bakeye bameze neza, bishimiye kongera kubaho mu gihugu cyabo mu mahoro. Murakoze cyane. Hanyuma tutarava ku mukuru wa MRDP, nanone kuri icyo kibazo wari uvuze kuko wasuye uturere dutandukanye, kuri nuko wasanze indege zaragiye zangiriza ibikorwa remezo cyane cyane nk'amazu y'abaturage ndetse n'abaturage bavuye mu byabo. Twera ngo twaze iki kibazo giti amashyirahamwe afasha abantu bagiye bakugwa mu byabo yarabogamye, asa n'agiye mu ruhande rwa leta ya Kongo. Kugeza kuri none abaturage ba Minembwe barasa n'abatawe n'ayo mashyirahamwe. Abantu basigaranye bamwe babumva babasha kuririra ni MRDP. Twagize bati twakubonye mu Minembwe. Kuri iki kibazo rero cy'ubuzima bw'abanyaminembwe ukivuga iki nk'umuyobozi? Ibibazo ni byinshi. Hari ibyo nabashije kubona muri iyi minsi nemaze hano nzunguruka mu mihana, hari n'ibyo ntabasha kubona keretse nicaye hano nkamara ukwezi amezi abiri. Burya Kinyamurenge baca umugani ngo inzu utarimwe ntumenya aho iva. Igice gitoya cy'ibibazo maze kubona ni ibibazo bikeneye intervention. Twebwe twenye tutashobora zo kwiyambaza imiryango itabara imbabare, imiryango ifasha rubanda, imiryango humanitaire je veux dire. Ikindi nuko hariho n'ibibazo biri mu bitekerezo no mu mitima. Abantu twaganiriye nasanze hariho ikibazo cya traumatisme iri cyangwa se hahamuka rijanye n'intambara. Hari igihe cyinshi dutekereza ngo ihahamuka no kubona umuntu akuramo imyenda akiruka ku muhanda cyangwa se agasa n'utaye ubwenge, ariko ihahamuka rigira inzego. Hari n'igihe uganira n'umuntu ugasanga afite ihahamuka, we wenyine atabizi ko afite ihahamuka. Ni ukuvuga tugomba kwita kuri abo baturage mu buryo bw'umwihariko. Ku bijyanye n'imfashanyo, imiryango myinshi yakeneye kubafasha ntabwo yabirekeshejwe n'uko hari ikibazo ibafiteho mwebwe, ariko ni leta. Ni ukuvuga icyababuzaga kujya mu mirima yanyu kikababuza kujya mu masoko, nicyo cyabuzaga n'abo bantu kuba babashikira. Mwabonye CICR yageze hano. CICR yageze hano tumaze amezi 3 turi muri negociation nabo. Turinginga turaruha,
dukora plaidoyer general kugira ngo baje ahantu henshi hanyuma dushiremo na Minembwe, ariko nabwo byabaye imanza nyinshi cyane. Nyuma yabwo mbere yaho hari imiti yari yoherejwe na OCHA yagarukiye kuri point zero, nyuma ya yindi ya CICR PAME yazanye ibiryo bigarukira kuri point zero, ndagira ngo ibyo murabizi. So mbere yuko duhita tuvuga ko twatereranwe, reka tubanze dutekereze ko ibi byose ari ingaruka y'intambara. Iyi ntambara tuyihagaritse inzira zigafunguka, imodoka ikaba yava Bukavu ikagera hano, Uvira ikagera hano, noneho icyo gihe tuzableminge babandi tuvuge ngo ntimudufasha kubera ko kubera izi mpamvu izi nizi, ariko ubundi inzira yari ihari. So biracari kare cyane, wenda ubu nisubirayo niho ntangira kuganira n'ayo ma organisation, ariko na mbere yaho icyangombwa ni ukwasire ko inzira ihari bashobora kuyibona, noneho tukaba twatangana n'icyo twifuza ko batumarira. Ariko kandi reka mbakangurire iki kintu, nitwifuza cyane abantu baza kudufasha mu bintu humanitaire ngo batugaburire none, baduhe amavuta yo guteka, baduhe isabune, turabikeneye cyane, turabikeneye. Ariko intambara nishira ntabwo tuzabikenera. N'ubundi hari ubwo mwigeze mubeshwaho n'imfashanyo? Nta na rimwe. Abaturage ba Minembwe n'abahinzi n'aborozi baritunze. Ni intambara, ibi byose ni ingaruka y'intambara. Nyuma y'aha ngaha nabwo bazitunga. Abantu baza kudufasha mu rwego rwa development, kuduteza imbere, nibadufashe gutera imbere no kwiteza imbere, kwiyubaka no guha assurance abana bacu ko bazabaho neza, kurusha kuza kudutamika no kutugaburira. Murakoze cyane Perezida. Nyuma y'uko mukanguriye abantu gutaha bakaje kubaka iwabo, abatari mu murongo wo kwirwanaho barabyamaganye, bakoresha imvugo ko ari ugushuka abaturage, ndetse bakoresha n'amagambo mabi yo kubicisha. Mutekereza ko ari impamvu ki bakoresha ziriya mvugo? Ni indambi. Reka mbanze profite kuri icyo kibazo, nongere kandi mbwire bene wacu ngo nimuhaguruke dutahe. Icyambere, ntabwo wakunda igihugu ngo tubwire ngo ukunda igihugu utagituyemo, utagifitemo umutungo. Urukundo rukomeye wakunda igihugu ni ukugituramo, ni ukugitungiramo, kuvuga investissement yawe ibe mu gihugu. Niba ufite inzu zibiri, imwe ibiri mu gihugu. Ikindi cya kabiri, turi kurira ngo umutekano w'igihugu, amahoro, kurwanira igihugu nyako ni ukuza tukagituramo. Impamvu turi hano uyu munsi nuko mwebwe abari hano mwanze guhunga, kandi benshi muri mwe mufite abana muri Amerika, mufite abana Kenya, mufite abana i Bugande, u Rwanda cyangwa mu Burundi. Nta cyari kibabujije guhunga, ariko ni amahitamo. Mwaricaye muravuga ngo ntidusiga gakondo, tuzayipfiremo dushire. Uwo mutima wa resilience ni uyu munsi utumye natwe tugaruka tukabasanga hano. Iyo muhava mwese ntabwo twari kuza. Urwo rukundo tubesha ngo dukunda igihugu twari kurugumana muri Amerika n'ahandi turi, tugakomeza twiganyira, ariko turi hano kubera ko hari intwari zanze kuva muri gakondo zikavuga ngo tuzashire dushirire mu gihugu, ariko ntitwaheba gakondo. Alors kubera icyo ngicyo, umuntu wumva ko akunda igihugu natahe, nazi. Ntabwo tuzategereza ngo dutahe kubera ko kuba iwacu aribyo bidufitiye inyungu kurusha inyungu dukura mu mahanga. Oya, nta nubwo tuzataha iwacu kubera ko amahanga yatubihiye. Nidutegereza ko tubihira, tuzamera nka wa wundi Bibiliya ivuga ngo ureba umuyaga, ureba n'ikirere ntazabiba. Ariko kujya kubiba kubera ko igihe cyo kubiba cyageze. Nidutahe kubera ko igihugu kirahari kandi kiradukeneye, kandi nitwe bene cyo tuziganyira imyaka 1000 ntacyo tuzageraho niba tutumvishije ko l'avenir
cyangwa se akazoza k'iki gihugu katuri mu maboko kandi tugomba kugakorera. Icyo ni uruhande rumwe rw'igisubizo ku kibazo warubajije. Ikibazo cya kabiri, abo ngabo bagenda bafata ibyo navuze bakabihindura. Impamvu duhamagarira abantu gutaha ni uko amahoro yagarutse. Abo ngabo ni abanzi b'amahoro, n'ubundi bari basanzwe bakorera mu ruhande rwa guverinoma kubw'impamvu zitandukanye. Imitima yabo irabizi, ariko abenshi ninda utwo bahabwa. Hari umuntu ugurisha ababyeyi biwe kugira ngo aramuke. Hari umugani uvuga ngo mpemuke ndamuke, sinjye wawuciye, ariko abo ngabo ni uko nguko bameze. Rero mwima amatwi ba Sanibarati na ba Tobiya, mureke dushira amaso ku gikorwa kituri imbere. Abo ngabo bateshutse bazagera iriya bagonge, bamenye ko bagonze, basubire bagaruke. Gusa mwitegure ko nibagaruka muzababarira. Sinzi ko muzababarira, ariko nizeye ko muzababarira bakaza tukubaka igihugu hamwe. Icyaba kibi nuko twabatega ugutwi bakadutera distraction, noneho bagatuma tutita ku murimo twahagurukiye. Twarahagurutse, hari ibyo tumaze kugeraho, hari n'ibindi biri imbere. Ibyo biri imbere nitubiharanire nabyo tubigereho, twashyira akazoza k'abana bacu. Murakoze. Hanyuma sinenda twagiye tukubaza, ariko kikuri kumate wawe nuko amahoro yagarutse, nuko dushimira Imana itaremeye ko tuba umuhigo w'amenyo y'umwanzi, nuko dushimiye Imana ko uyu munsi ari twe twicaye hano, atari uwundi wicaye hano wari ukeneye kuhicara nawe. Kandi hamwe n'ibyo nuko igikorwa turi gukora mu gihugu gikeneye ukuboko n'itofari rya buri wese. Aho wicaye ntitukubujije kubaho. Hari imirimo ukora, hari umusaruro ukurayo, ariko uwo musaruro wuzane. Iyi koze turi kurwanira ni koze isumba buri wese hagati yacu. Niyo mpamvu hari abatanga ubuzima bwabo, akamenya ko agiye gupfa ariko akagenda agapfa, akavuga ati ngiye gupfa ariko amaraso yanjye azaba ifumbire, amahoro azagaruke. Icyo turwanira kiranduta njyewe ku giti cyanjye, kiraruta administrateur, kiraruta juge, kiraruta n'undi uwo ari we wese, kuko umwe arapfa undi agakomeza, kandi ntikizazi. Niba rero ari uko nguko, kwicara mu rugo rwawe mu mahanga ukadamarara ukumva gusa ko ukundisha igihugu amagambo, icyo kintu tugisimbuke. Niba udashoboye kuza, ubaka, hingisha, zana uruganda. Ntabwo iyo mvuze gutaha kurimwo uburyo bwinshi, ariko nidutahe kugira ngo ya maraso yamenekeye iki gihugu atazaba imfabusa. Sinyababwira murayazi. Nimuze twubake igihugu. Ibi duhaye dukoze timuvyumve nk'amagambo, ko turandikisha amateka abuzukuru bacu bazasubiramo bakavuga ngo basogokuru bari abagabo, dore ibyo bagezeho ko turabisarura uyu munsi. Cyangwa se bazavuge ngo basogokuru bari imbwa, niyo mpamvu dutesetse uyu munsi. Ariko duhaguruke tuba abagabo, twubake igihugu. Ikintu cya mbere muri resolution y'ikibazo cyose ni ownership. Ownership ni ukuvuga appropriation y'ikibazo. Twumve ko ikibazo ari icyacu kandi ko umuti uzatuvamwo twebwe. Ubwo mu by'ukuri ubutumwa naha abaturage bose bo muri Haut Plateau bayihunze, kandi uzi ko 80% y'abaturage bari batuye hano Minembwe, icyo hagati, Bijombo, Rurambo, bahunze bose bari hanze. Amahanga arahanda uko babakira kose. Nje namaze imyaka 26 muri Amerika, ariko ubu nyine naratashe, maze umwaka n'amezi 4 ndi mu gihugu. N'abandi ni mutahe. Igihugu kirubakwa, kandi cyubakwa n'imirimo, ntabwo cyubakwa n'amagambo. Murakoze cyane. Abantu bose badukurikiranye, twari muri conference de presse cyangwa se ibiganiro bitangazamakuru mu karere ka Minembwe, turi kumwe na perezida wa MRDP Dr Kanyiki Freddy. Turashimira kandi Jules Makuza, komiseri wa MRDP ushinzwe ethique na discipline.
twari kumwe kandi muri conference de presse na administrateur wa territoire cyangwa se w'akarere k'imisozi miremire ya Minembwe Colonel Gikwere Charles Makombe. Turashimira mwese mwadukurikiranye, turashimira kandi itangazamakuru ryabanye natwe, haba Amasepa TV, Rafiki Bora TV, Mukirambi TV1, Imurenge 565, Ecomedia, Indondo NTV ndetse na Mojo TV na Kivu Morning Post. Turashimira cyane kumwe natwe.